Hey, uyu ni wa mwanya twariye ikiganiro Hanga Creative Show, umwanya ubasha kwigamo gukora ibintu bitandukanye, ushobora kwifashisha ibikoresho biboneka mu rugo, cyangwa se ibikoresho ushobora kwigura ku iduka rikwegereye, ubundi ukaba watangira urugendo rwo kwiteza imbere nka rwiyemezamirimo, cyangwa se ukabikora wishimisha. Don't forget to subscribe kugira ngo ujye ubona video uko twabashe kuprodinga, kandi mu bitekerezo byanyu nabyo ni ingenzi. Let's get started. Yes. Ayego, nje kubasuhuza abakunzi ba Hand Creative. Uyu munsi tugiye kureba uburyo ushobora gukora vaseline. Noneho tukamenya ibiki biba bigize vaseline. Vaseline muri make ikomoka ku biki? So muri make ya vaseline ikomoka ku bisigazwa bya peteroli. So buri vaseline yose ikomoka kuri peteroli aho iva ikagera. So noneho ni ibice by'ingenzi bigira vaseline. Vaseline buri gihe igirwa n'ibice bibiri by'ingenzi, then ibindi biza ari inyongera. So mesure cyangwa se ibipimo ndi buze gukoresha amangaha ni ibyanjye bwite, ntabwo ari ibyo undi muntu uwo ari we wese, ariko nanjye nshingira kuri mesure ziri standard cyangwa se zihamye, ibipimo bihamye byagenewe gukora vaseline. Ubundi iyo dusubiye mu mateka vaseline, byari ibisigazwa bitagereka ikintu bikora. Bamwe babashaga no kurya vaseline bumva ko kubera ko bakekaga ko vaseline ishobora gukiza ibisebe. So nk'abantu bafite barwaye nk'igifu arabiryaga, ariko uyu munsi ntabwo twemere kurya vaseline kuko imiti y'igifu irahari, kandi ntabwo nta medical report n'imwe yemeza ko vaseline ivura igifu, ahubwo ushobora gutera ibindi bibazo biruta igifu. So vaseline ntabwo iribwa, ariko yiriye ntabwo wapfa. So bivuze rero no kuyisiga ko ntacyo yatwara, icyangombwa ni uko uba wubahije amabwiriza agenga gukora vaseline. Amashusho y'umunsi ntabwo akeye cyane kubera ko itarabiri uburyo bwanjye, gusa ndagerageza. Ndakeka ntagarutse hano, sinzi niba bigaragara ko urumuji rw'umunsi ntabwo ari bwiza cyane. So iyo ugiye gukora vaseline ugomba kuba ufite ubushyuhe, ibyo muri kureba ibisiga ahangaha, ugomba kuba ufite ikintu kivanga, ukaba ufite ibyo kurinda intoki, ukaba ufite n'umunzani. So ukaba ufite n'iki? N'umunzani. So umunzani ni detaje ipima uburemere butoya bushoboka, umuriro washizemo. So ariko byibuze ibyo ngibyo byibi ngomba kuvita. Umunzani ikintu kibanza, umusoko y'ubushyuhe, then ukaba ufite ibikoreshwa muri vaseline. Ibikoreshwa muri vaseline ni ibihe? So tugira icyo bita amavuta y'umweru. Amavuta y'umweru ni ukunguka basi, so ameze nk'amazi nzimake, so bayita white oil. So iyi ngiyi rero ni ingenzi kuko niyo itabura ibyo bita peteroli mu giheri. So ni byo iyi ngiyi ni solution itabura iyo ngiyo peteroli mu giheri. Then iyo ugomba kuba ufite na peteroli mu giheri nyirizina, ugomba kuba ufite peteroli mu giheri. So peteroli mu giheri ni iyi ngiyi. So muri makeya ibyo bintu by'ingenzi ugomba kuba ufite, ubundi ukaba wakora produit yawe, ukaba
amavuta yawe ukora amavuta yawe. Ya, ntakindi. Nsaba amavuta yaroroshye cyane. Ubwo mu yindi episode nibwo tuzabasha kunona gukora amavuta akanontangiza agace ka mbere, kubera yuko ntabwo nshaka gukora amavuta. Twaraye nakoze already kandi nakoreye. So muri make niyo nshyika mu mikorere. So ntabwo kano kanya ntabwo narangiza kuyakora. Rero ntabwo nakoreye kuri kamera, ariko ndumva muri episode zakurikiraho tuzabasha noneho gukora. Uko icya mbere mumenye yuko ni ibisabwa kugira ukora amavuta, noneho mu yindi episode ushaka wagenda ugashaka ibyo bintu, peteroli mugeri, white oil, ugashaka ikintu kivanga, ushobora no kuvangisha umwuko ibyo biremewe, ushobora gukenera isoko y'ubushyuhe, njye nkoresha gaze nini yagenewe gukoresha mu bintu biremeye. So ushobora gufata akabagura kawe ko mu rugo, then ugakenera ikintu gipima uburemere. So njye mfite umunzani wa victoire, ushobora gufata umunzani upima utugarama, wundi ushobora gupima utugarama duke dushoboka cyane kugira ngo utaza gukora amakosa. Then ubundi ugakenera n'icyo uri bushyiremo amavuta yawe. So njye nciye mu gisantago ubwo iyo njye gukora amavuta yawe uyashyira mu icupa. So ntabwo muri make tuzareba uko bakora santavo, ahubwo tuzareba uko bakora vaseline, ni cyo ushingira gukora vaseline. So please mwibuke gukora subscribe, ntuzacikwe n'agace ka kabiri k'iyi video. Iyo yari teori y'uburyo ushobora gukora vaseline, then mu gace ka kabiri tuzavuga uburyo ushobora no gukora vaseline bya nyabyo muri pratique. Ahandi tuzakorera n'ubundi ni ahangaha. Ibikoresho ni ibi ngibi. See you in the next episode. Please don't forget to subscribe. Kandi niba ukeneye kwiga ibi ngibi, wakwandika muri comment ukabisaba, cyangwa ukajya kuri Facebook kuri Something, cyangwa se ukajya kuri Santa nko kuri Instagram. Kandi mwakoze kudukurikira. Yeah, today's video was sponsored by Something. Something, a company that does avocado processing, two oils and cosmetics. If you want to stay healthy and beautiful, please reach out to our products on Facebook, Santwing, and the Instagram, Santavo, and then you can buy our products and support us. And please don't forget to subscribe, reach out to our inbox below, and let us know what you think. Thank you for watching. See you in the next episode.